Yaratsinze, nicyo gituma ubona tunezerewe kubw'uyu muryango mushya. Turirimbe, tubyine intsinzi, dushime Rurema. Mbese muraho bageni beza, muhumeke amahoro masa. Abaye umwe uyu munsi ntibakiri babiri, abo Imana yagize umwe ntihazagire ubatanya. Natwe tubifurije ibyiza bituruka ku Mana, ba mu rugo rw'icyitegererezo aho batuye. Biraragiye, babaye umwe, urukundo ruratsinze, nicyo gituma ubona tunezerewe kubw'uyu muryango mushya. Turirimbe, tubyine intsinzi, dushime Rurema. Mbese muraho bageni beza, muhumeke amahoro masa. Biraragiye, babaye umwe, urukundo ruratsinze, nicyo gituma ubona tunezerewe kubw'uyu muryango mushya. Turirimbe, tubyine intsinzi, dushime Rurema. Mbese muraho bageni beza, muhumeke amahoro masa. Nitujya tubasura muzajye mutwakira. Urugo ni urugendwa, mujye mwishimira abashyitsi. Mugabo, wowe mutwe w'urugo, dukunda umugore wawe kuko Yesu yakunze itorero araryitangira. Biraragiye, babaye umwe, urukundo ruratsinze, nicyo gituma ubona tunezerewe kubw'uyu muryango mushya. Turirimbe, tubyine intsinzi, dushime Rurema. Mbese muraho bageni beza, muhumeke amahoro masa. Biraragiye, babaye umwe, urukundo ruratsinze, nicyo gituma ubona tunezerewe kubw'uyu muryango mushya. Turirimbe, tubyine intsinzi, dushime Rurema. Mbese muraho Ubukwe bageni. Mwami, kugira ngo uzabubemo, ukaba wawubayemo kugeza kuri uyu mwanya, imitima yacu ikaba yuzuye. Uyu munsi aribwo mugomba kuduhekera umugeni, kubera ko ibyasabwaga byose twari twabashije kubitanga. Mu by'ukuri rero, ntatinze, turabashimiye cyane kandi turanezerewe kubw'uko muri imfura mutica gahunda. Izo wambwira ngo nshishoze ndebe ko mugeni wazanye ari we, ntabwo nirirwa nshishoza, ndabizi uri imfura, uri umukristo. Iryo kosa ntekereza ko n'uwakubwira ngo urikore utarikora. Umugeni rero twasabye rwose niwe, nta nubwo nza kwirirwa mvuga nka bya bindi ngo mbwire Faustin ngo nakebuke ngo arebe ko ari we. Nanjye nabibonye ko ari we. Murabona ko na Faustin aranezerewe, yaza kuba atari we ntabwo aba anezerewe. Nkaba nagira ngo rero rwose mbere y'uko wenda uza no gukomeza, nta kibazo urakomeza, ni karibu rwose hano muri uyu muryango. Nkaba nagira ngo mwanshima, mwangaya, sinzi buriya ahari, wenda sinzi icyo muri bukore, ariko ubundi muri make umugeni mwantumye nguyu yashyitse ahangaha. Kandi nshimira na Sositene cyane nawe ko atantengushye, ndetse n'umuryango byose bakaba babigenje neza. Murakoze cyane. Amaze gukura, habaho guteranya umuryango akababwira icyifuzo. Amaze guteranya umuryango atubwiye icyifuzo yari afite, dusanga koko arakuze kandi akwiriye. uwo babana nk'uko ijambo ry'Imana ryabiteganyije. Rero umuryango uteranye usanga Sibomana Jean de Dieu ari we twatuma, kubera ko si ubwa mbere tumutuma. Ziriya mpungenge z'uko yagera kuri Muregeye ibinyobwa akabigurisha cyangwa kurya nyirakabano zamaze gushira, kandi n'ubu ziri kugenda zishira, ku buryo yamaze kugaragara ko mu muryango n'ubundi koko dusanzwe tumutuma. Si ubwa mbere tumutumye, dusanzwe tumutuma kandi agatumika. Kimwe aracyari mutoya, aracyabasha gusha. Umuryango waduhekeye, Imana yo mu ijuru ibaha umugisha. Murakoze. Barakoze cyane abasaza, baganiye neza, Imana ibaha umugisha. Reka dusabe ba bantu bacu banze murebe noneho muyandi nawe yagerekeho kugira ngo dufatanye kubatega amatwi. Bityo rero bambwiye ko uru rugo rw'abasore bombi ari urugo rushyashya, ari urugo rutoya, ndetse rugomba gushyigikirwa n'ababyeyi, umuryango ukarushyigikira. Bampaye inkunga rero igomba kubaka urugo, ko nshaka kubyanira mbere bikihuta. Iyo nkunga bamaze kuyimpa, barongera bagerekaho ko imvura irajojoba ndetse iratumbatumba, bampa abasore n'inkumi baje gusura rwa rugo. Ubu bageze mu rugo, bagerekaho ikindi bati noneho ntabwo ari umugeni uzahera mu nzu, ni umukozi, azi guhinga, azi gukora, mbese muri byose ntacyo ananiwe. Bati noneho rero ugende. Umuco wa kera usanzwe, ijambo gutwikurura ryahozeho, ko ari ukumutwikurura, bagakwikira amasuka, bagahingira insina, bagahinga amasaka, bagahinga ibishyimbo. Bityo rero ibyo byose babingejejeho, byageze mu rugo rw'umugeni rw'umusore. Ubu bihari byahageze, abasore bahageze, ndetse n'inkumi baje bandi inyuma, ariko bandinda ishatabirenge mbona bageze mu rugo. Byose rero nk'umuco wa kinyarwanda wahozeho na kera, n'ubu ukaba ukiriho, ntabwo wavaho. Amagambo bantumye naho ngaho hasigaye. Murakoze. Austin arakoze rwose. Dore inkunga ngiye. Muretse buke nanjye. Ko kuri uyu munsi byari ngombwa yuko ugomba gushyika hano mu Ruvumbu. Ani sheri yanjye takiri sheri ni sheri ati he Odeta ati mbega byiza guhabwa na Faustin, nko kubona Imana, Imana yanjye, Mana yanjye. Ati burya ibyiza biri imbere, niba mubibonye mwaha amashyi rwose Faustin uburyo yakira umukunzi we. Faustin ati nongeye ndakubonye, icyaka kiragarutse sheri. Faustin ongera umuhema, ongera umuhe Faustin. Faustin ati akira somaho, atongera usome, ati ni wowe wenyine nkunda, ni wowe nanambiye, urabona nari narananutse, ariko ubwo uje ngiye kubyibuha. Aha Theodeta ati rero sheri yanjye Faustin, ati mutware rwose, ati nawe fata kuri iyi divayi, atakira. Faustin ati nabera wehe, ati nabera Faustin. Theode ongera umuhe shenge, mukobwa mwiza, umugabo nuwariye nuwanyweye alewe, mutanga amashyi. Ati ku buzima bwacu. Faustin ati nuko mutari kundeba iminwa yanjye hereka ihehera, ati kabisa, ati nari maze gukakara. W'Imana Faustini ubonye mukampano n'impano yawe, umurebe mu maso, umurebe uko akeye, uwo niwe wawe, nurebe iruhande ngo urebe ku bandi bakobwa, umurebe wenyine, niwe Imana yaguhitiyemo, oho uwo niwe wawe. Mumpe amashyi, amashyi ni ikinimba, amashyi y'ikinimba. Iki ni cyo gihe cy'urukundo, mukwiye gukundana ni ukuri. Uko mwakundanye mbere, ubu ngubu mukwiriye kurushaho. Uko iminsi ishira ari myinshi, urukundo rwanyu rukwiriye kwiyongera, ntirugasubire inyuma, ahubwo rukwiriye kurushaho. Iki ni cyo gihe cy'urukundo, mukwiye gukundana ni ukuri. Uko mwakundanye, urebe ku bandi basore, umurebe wenyine, niwe Imana yaguhitiyemo. Oho, uwo niwe wawe. Yewe Mukamano Teodeta, ubonye fawono yamaze kubona uwe ngo bayi benshi bacyuye imfunguzo. Amashyi, amashyi! Twese ababashagaye. Kurinda Mana we, kurinda Mana. Ayo mashyari zirakomeje rwose, nta mpamvu n'imwe. Aha kado zirakomeje, ariko yejejejejeje, Imana yagize neza. Iyo niyo Mana ndakora. Iyo Mana we, iyo ngiyo we, iyo niyo Mana nzakora. Iyo Mana ya Eliya, iyo Mana ya Isaka. Ah, haleluya! N'uyu Teodeta, twishimiye rero ko dufatanya nawe mu byishimo, kandi dushima n'Imana. Teodeta, nubwo twasenganaga, ngira ngo mbikangurire n'abandi, ntabwo yagenzwaga n'ubusa. Imana yahamuhereye amasezerano muri groupe turi ku karago. Turashima Imana rero ko yasohoza amasezerano, akaba atarambukiye Muregeye ubusa aza gusenga. Murabibona ko nyine ko bigenze, nta kiruta kubona umugabo. Icyo dushima Imana, izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Rero tutagiye mu magambo ari kure, natwe duteye inkunga uru rugo rushya kugira ngo Teodeta Ibiganza, nanjye utari gufotora ndimo akunda, ariko byagenda, ariko nga njya muri kamera, njyamo, yego, hera kuyikatisha, nanjye ndimo. Okay. Urugo bizana amatungo, ubona biragora ababyeyi, ariko umufasha mwiza ubuhabwa n'Uwiteka. Umugore mwiza wamukura. Sosite. Perezida. Umwanya ni uwawe rero. Murakoze, ndabashimye rwose. Cya gitaramo n'ubundi kiracyaryoshye mu by'ukuri. Rero nk'uko waganiye n'umuryango wa Munyanziza François, byagenze neza kugeza kuri uyu munsi, ndetse ku iyi saha tukiri hariya twabanje gutaramira, nabuze ijambo ritera amatsiko, ntihagira inyomoza, ariko byari ngombwa. Ntabwo ko ubutumwa natumwe. Nabazaniye umugeni n'ejo tugaruka n'ejo bundi. Murakoze. Mu by'ukuri rero turishimye cyane nk'umuryango, kandi wabibonye, kandi turanezerewe. Gereza buriya urabona ko nk'uko umaze kubivuga, urabona ko hari ibyahindutse. Deodata se urabona hari ikibazo yigeze agira ina? Reka da, ntabwo 50,000 ndabona bibaye 150. Amazi rwose yamukuye neza, nta kibazo. Mukomereze aho gusa. Kandi ntekereza ko nta n'ikibazo azanagira rwose pe. Genda ubwire umuryango ko yaje mu muryango mwiza, yaje yisanga, nta kibazo azagira. Tuzagerageza kubaba hafi, buriya ubabwira uti rwose uti wa musaza waje, uti aho mutarara hari. Mu by'ukuri rero wigeze ubona ko afite na gurupe bazagumya no kubana mu buryo bwo gusenga, kandi twese amasengesho buriya niyo adutunga. Mu by'ukuri rero bwana Sositene, buriya hari urwandiko rw'inzira wari ufite, urwandiko rw'inzira wari ufite wazanye waduhaye. Buriya natwe rero muri uyu muryango turareba usanga n'ubundi nuramuka ugendeye aho ntabwo bari bwemere ko wageze hano. Ariko natwe nagira ngo rero bahashanaye gushyikiriza ibyo byose, nubishaka urayitwara, nunabishaka buriya nabwo wanayimuha. Ndabizi uhora uranashaje, n'igihe n'umufuka ushobora kuba waranacitse ikaza gutoga, ariko niba wizeye ko umufuka utacitse byo nta n'ikibazo uyitware, nta mategeko abihana. Ariko wenda abona afite n'ishakoshi, ariko nabyo ntacyo, niba wizeye ko utacitse ubanza ukoremo wumva abasaza buriya n'igihe unacika ntitubimenye. Undi nuza kugerayo uza kubabwira uti rero dore urwandiko rw'inzira rwemeza nageze gute, nageze mu muryango.